harageze yuko kwizera kw'Imana muri twe gutangira kubyara imirimo. Time has come when the faith of God in us start to produce works. Harageze ko tuva mu kwizera kw'amagambo n'ibitekerezo tugatangira kubyaza imirimo y'Imana ukwizera dufite muri Kristo Yesu. Time has come to leave the faith of words and just thoughts and start to produce the works of the Lord with the faith. Dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe amen. Mu kanya ko guhumbya, in an instant time, in the week of an eye, ibyo bizaba, that shall happen. Ça va se produire sur la surface de la terre. Ibyo bizaba ku isi yose. Chaque pays va connaître cet événement. Igihugu cyaricyo cyose ibyo bizakibamo. Partout où il y a une vraie église de Dieu. Ahari hose itorero ry'ukuri ry'Imana. Partout où il y a de vrais chrétiens. Ahari abakristo b'ukuri hose. Ce phénomène doit avoir lieu. Ibyo bintu bizabaho bigomba kubaho. This phenomenon will take place. Ibi bintu bigomba kubaho. Everywhere. Ahantu hariho hose. Worldwide. Ku isi yose. Ça va se passer en un clin d'œil. Izaba nko mu kanya ko guhumbya. Oh, en un clin d'œil. Mu kanya ko guhumbya. Supposons que ça se passe maintenant. Dutekereze bibaye ubu ngubu. Oh, ibintu byawe nanjye byasobanuka. You and me, our regards are going to be clear. Bibiliya iravuga ngo abantu bazaba nk'abasazi. The Bible says people are going to get mad. Baziruka bavume ifeza n'izahabu zabo. They shall run as they curse their belongings. Abo ni bande bazata umutwe? Who are those who are going to get mad? Ntabwo ari abapagani mbere na mbere. They are not the pagans at the first instance. N'abari bazi ukuri. But those who knew the truth. Ariko batigeze bitegura. But who have not been prepared. Bazaba bazi ibyabaye. They will be knowing what has happened. Ndiyo ndabigisha gutya pa mukambura. As I speak to you, I disappear. Mwebwe muzahita mumenya ibyabaye, mwebwe abazasigara muri zo ntebe. You who will remain in those chairs should know or will know what has happened. N'imbaraga zo gutwara imodoka yawe ivana hano uzazibura. You will also lack the power to drive your own car from here. Undwanga uzata umutwe umere nk'umusazi. It means you shall get mad and get crazy. Kuko uzabuzi ibyenda kubaho. Because you shall be knowing what is about to uzabuzi happen. ko ryabanga Paulo yameneye abakorinto ryasohoye. And you will be knowing the other secret Paul revealed the Corinthians that it has come to pass. Uzamenya ko abana b'Imana b'ukuri Imana yabatwaye. And you will be knowing that the true children of God has taken them. Nta butumwa uzongera kumva. You shall be no more listening to the Nizi preaching. Bibiliya zizaguma hano ni iPad yanjye izaguma hano naciza kumarira. And these Bibles will be there, even my iPad, and it won't help you in any way. Tu vas en un instant, tu vas perdre le nord-sud. Mu kanya gato uzata umutwe. Ça c'est la vérité de Dieu. Uko ni ukuri kw'Imana. Et cela est prêt à se passer. Kandi ibyo bigiye kubaho. Personne ne connaît ni l'heure ni le jour. Nta uzi umunsi n'isaha. Mais par l'Esprit de Dieu, ariko binyuze mu mwuka w'Imana, par le discernement, binyuze mu kuhishurirwa, ceux qui ont l'onction de la tribu d'Issachar, abafite amavuta y'umuryango wa Isakari, Issachar, la tribu d'Issachar avait cette onction. Umuryango wa Isakari wari ufite ayo mavuta. De sonder les temps de Dieu et de les connaître. Wo kumenya ibihe by'Imana no kubishurirwa. Pour dire à Israël ce qu'il devait faire. Kugira ngo ubwire Israel ibyagombaga kwitwara. La tribu d'Issachar avait ce type d'onction. Umuryango wa Isakari wari ufite ubwo bwoko bw'amavuta. Chaque tribu avait son type d'onction. Buri bwoko mu moko 12 ya Israel yari afite amavuta yihariye. Dieu a déposé une certaine couleur d'onction sur chaque tribu. Imana yashize amavuta yihariye kuri buri bwoko. Juda avait l'onction royale. Yuda yari afite amavuta y'ubwami. Sur la tribu d'Issachar, Dieu a répandu l'onction de discernement des temps. Ku muryango wa Isakari Imana yari yarashizeho umwuka wo guhishura ibihe. Ah, quand tu as l'onction de discernement des temps, ufite umwuka wo kumenya no guhishurirwa ibihe, tu connais les puissances qui opèrent derrière les événements. Umenya imbaraga ziri gukora inyuma y'ibintu runaka cyangwa zisunitse ibihe runaka. Tu ne vois pas les choses avec les yeux de la chair. Ntabwo urebesha ibintu amaso y'umubiri. Alors aujourd'hui, l'onction de discernement est là. L'église est en train de vivre
son dernière heure. itorero rikuba ku isaha yayo ya nyuma. L'église est en train de vivre le dernier moment. itorero rikuba ibihe byaryo bya nyuma. Je ne sais pas combien de temps il me reste pour prêcher l'évangile. ntabwo nzi igihe nsigaranye kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza. Nous vivons dans une période incertaine. turi kubaho mu gihe udashobora kumenya neza. Cette vérité de Dieu qui est dans la Bible depuis 2000 ans va s'accomplir bientôt. uku kuri kuri muri Bibiliya hashize imyaka irenze ibihumbi bibiri vuba igiye kugaragara. Dans le monde de l'esprit, l'heure est grave. mu isi y'umwuka n'ibihe bikomeye. Ceux qui vont servir cet antéchrist, eux, ils savent. agomba gukorera uwo antikristo Ceux bo qui le barabizi. servent aujourd'hui, ils le savent. ndetse n'abamukorera uyu munsi nabo barabizi. Je sais que cet enseignement va m'entraîner des tribulations. ndabizi yuko izi nyigisho zishobora guteza ibibazo. Parce que je suis appelé aujourd'hui jusqu'au retour de Jésus pour l'enlèvement. Je suis appelé pour démasquer, exposer les œuvres des ténèbres afin de les condamner au nom de Jésus. kuko uyu munsi nahamagawe kugira ngo mvuge hanyuma mishure imirimo y'umwijima mu izina rya Yesu. Il y a des puissances qui opèrent aujourd'hui. hari imbaraga ziri gukora uyu munsi. Dans chaque nation, il y a ces puissances. muri buri gihugu hari izo mbaraga. Il y a des gens qui entendent parler des Illuminati. C'est un mot latin qui veut dire Illuminati. hari abantu bumva bavuga ngo Illuminati ariko iryo ni ijambo ry'ikigiriki rivuga ngo Illuminati. Ça veut dire les illuminés, ceux qui sont éclairés. ni ukuvuga ngo abantu bafite umucyo bamurikiwe. Ça, c'est une grande famille des hommes et des femmes qui servent le diable aujourd'hui. abo ni umuryango w'abantu benshi cyane abagabo n'abagore bakorera satani uyu munsi. Tu vas les trouver dans la franc-maçonnerie, uzatanga no muri framasoneri. dans les grands hôtels de le monde entier. mu mahoteli akomeye ku isi yose. Il y a ce qu'on appelle les loges maçonniques. hari inzego zabo bagira. Tu verras quand tu entres une petite pancarte dans les grands hôtels qui est écrit Lions Club. hari amahoteli akomeye uzajyamo ugasanga iryo jambo framason ntabwo rizaba ariho ahubwo haba hariho nk'ijambo ngo Lions Club. Ça veut dire que c'est un groupe de ces hommes-là qui sont dans cette ville et qui se réunissent régulièrement à une heure précise pour invoquer ce qu'ils appellent l'énergie. En réalité, c'est la puissance du diable à travers l'Antéchrist. ni ukuvuga ngo ni ahantu agatsiko runaka gahura ku isaha izwi kugira ngo bahamagare satani ari we Ce ne antikristo. sont pas les pauvres paysans. ntabwo ari abaturage cyangwa abantu basanzwe. Ce sont les grands intellectuels. ni abantu b'abanyabwenge bakomeye. Ce sont des grands messieurs ni abantu b'ibyubahiro du monde du business, mu isi y'ubucuruzi, du monde universitaire. mu isi y'abantu bize. Ce sont des hommes qui sont appelés leaders d'opinion. ni abantu bitwa bavuga rikijyana. Ce sont ces hommes qui sont dans les différents hôtels, ni abantu batandukanye mu mahoteli akomeye qui se réunissent et invoquent cette puissance. bagahura bagahamagara izo mbaraga. Et aujourd'hui, rero uyu munsi le plan de l'Antéchrist arrive à sa fin. gahunda ya antikristo iri kugenda igera ku musozo wayo. Il reste qu'il soit révélé. hasigaye gusa ko ahishurwa. C'est l'Esprit de Dieu qui l'empêche de se révéler. mwuka w'imana ukimubujije guhishurwa. Parce que ça, il doit être révélé en son temps. kubera ko agomba guhishurwa mu gihe cye. Tant que l'Esprit n'est pas encore parti, kugeza igihe umwuka wera ataragenda. tant que l'Église de Jésus est encore sur terre, igihe cyose umwuka wa Yesu akiri hano ku isi. cet homme que la Bible qualifie de ses noms suivants, uwo muntu bibiliya yita gutya. 2-3. abatesalonika ba kabiri ibice 2:3-4. ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose kuko uwo munsi utazaza kujya kwimura imana kutabanje kubaho batubwire amazina y'uwo muntu rero. kandi ujya munyabugome atarahishurwa Umunyabugome. 2. ari we mwana wo kurimbuka. Umwana wo kurimbuka. 3. ni umubisha wishyira hejuru. Numubisha. Voilà, c'est tout. C'est simple comme bonjour. biroroshye. Mais bonjour n'est pas simple à Paris. ariko i Paris bonjour ntabwo ari ryoroshye. Si quelqu'un tu dis bonjour, ne crois pas qu'il va dire bonjour. nubwira umuntu ngo bonjour cyangwa waramutse ntukeke yuko ari Soit il ne gusubiza. répond rien, il continue. birashoboka rimwe ashobora kutagusubiza Ou il te dit, où me connais-tu? ubundi cyangwa se akakubaza ngo unzihe. Voilà, donc cette expression, simple comme bonjour, il faut la changer. rero kuvuga ngo biroroshye nka bonjour tugomba kubihindura. Non. Ok? Alléluia. Haleluya. Donc il faut que vous, l'église, vous connaissiez cela. rero mwebwe itorero ibyo mugomba kubimenya. Il s'appelle qui? yitwa L'homme du péché. umunyabugome, Le fils de la perdition. umwana wo kurimbuka, L'adversaire. umubisha.
Cet homme va être révélé bientôt. uwo mugabo vuba araza guhishurwa. Ça ne dépend pas de toi ni de moi. Ibyo ntibituruka kuri wowe cyangwa kuri jye. Ça ne dépend même pas du diable. Nta nubwo ibyo bituruka kuri Satani ubwe. C'est Dieu qui a l'agenda. Ni Imana ifite ibihe. Parce que celui qui le retient doit d'abord disparaître. C'est ce qu'on a dit. Kuko umubujije kugaragara agomba kubanza akavaho. C'est l'Esprit de Dieu. Uwo ni umwuka w'Imana. Lorsque l'Esprit de Dieu va enlever l'église, Igihe umwuka w'Imana azazamura itorero, le chemin de cet homme sera ouvert. inzira y'uwo mugabo izaba ifunguye. Et il va agir publiquement. Kandi icyo gihe azakora noneho ku mugaragaro. Ça veut dire que cet homme, Ni ukuvuga ngo uwo mugabo, ses œuvres maintenant révèlent qu'il est à la porte. imirimo runaka iri kugaragaza yuko araje, ari vuba, ari bugufi. Si par exemple moi, avec toute la crainte que j'ai de l'Éternel, j'occupe la place de Jésus, ici, Nimba Sur cette urugero scène. nkanjye hamwe n'ukuntu nubaha Yesu nkaba Imana nkaba mpagaze mu mwanya wa Yesu, bien-aimé, tu vas regarder là-bas. uyu mwene Viens, viens data Il est à la place de cet homme-là avec 3 qualificatifs. ari mu mwanya wa muntu bisa y'amazina atatu twumvise. Vous êtes le monde, vous. Twebwe Vous. hano mwebwe muri isi Alors vous attendez mukumva le Christ. mutegereje, mwebwe mutegereje Kristo, You are waiting for Christ, mutegereje kugaruka kwa the Kristo, Messiah. Mesiya. Alors, avant que moi, Jésus, j'apparaisse, mbere je yuko réapparais, Yesu jyewe uyu uri inyuma aza akagaragara kuri mwebwe noneho, vous voyez, mes habits sont clairs et sont sombres. Ça, c'est l'homme du péché, le fils de la perdition. afashe urugero imyenda ye irerutse yangira irabura, rero uvuga ngo jyewe mfite za karite mu rugero. Kandi murabona ndi inzobe nyinshi. Ok. Alors, avant que moi je vienne, Rero mbere yuko uri inyuma ari we Kristo aza, le monde va voir d'abord celui-ci. isi igomba kubanza kubona umubi, Et le monde va l'acclamer comme le vrai Christ. kandi isi izamwakira nka Kristo nyawe, Comme le sauveur nk'umucunguzi, longtemps attendu. umucunguzi wari utegerejwe igihe kinini. Et la Bible dit, Hanyuma Bibiliya ikavuga, puisque le monde n'a pas accepté la vérité lorsque la grâce de Dieu était encore là, ngo kubera ko isi itemeye ukuri igihe ubuntu bw'Imana bwari buhari, Dieu Imana va leur envoyer une puissance d'égarement ngo izaboherereza umwuka w'ubushukanyi pour qu'ils croient au mensonge kugira ngo bizere ibinyoma, parce qu'ils n'ont pas cru à la vérité kuko batiringiye batizeye et ukuri, qu'ils soient condamnés. hanyuma bacirweho iteka. Mais le secret est le suivant. Ariko ibanga ni iri, Paul révèle ce secret. Pawulo ararihishura. Il ne va pas se manifester au monde. Ntabwo uwo mubisha azagaragara ku isi, Il faut que le frein qu'il est là soit ôté. ni ngombwa bikwiriye mbere yuko umubujije kugaragara abanza akavanwaho, Et celui qui est le frein, c'est le Saint-Esprit. kandi umubujije kugaragara ni umwuka wera. Et le Saint-Esprit, il est où? Il est dans l'église. Kandi umwuka wera ari he? Ari mu itorero. Et quand il va enlever l'église, Igihe rero azazamura itorero, l'obstacle sera ôté. icyo gihe icyamubuzaga kugaragara wa mubisha kizaba givuyeho, Et il va se révéler. hanyuma azihishura ku Jésus isi. est là au ciel Yesu ari hariya mu ijuru avec les saints hamwe n'abera, précédemment enlevés. abera bazamuwe mbere nyuma gato. Entre-temps, cet homme est en train de séduire les nations. Hagati aho Yesu ari mu ijuru n'abera, uwo mugabo uwo mubisha ariho aroshya arashuka isi. Dieu lui a permis qu'il fasse des miracles mensongers. Imana yamwemereye gukora ibitangaza by'ibinyoma. Il va même descendre le feu du ciel. Azanamanura umuriro uva mu ijuru. Il va faire des miracles inouïs. Azakora ibitangaza. Et là, au verset 7, lis ça. Hanyuma umurongo wa 7 tuhasome, kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuze ubu akuweho. Et le verset 8. ku murongo wa 8, nibwo wa mugome azahishurwa, uwo umwami Yesu azicisha umwuka. Amen. Ça veut dire que à la fin de 7 ans de son règne,
ni ukuvuga ngo nyuma y'imyaka 7 y'ubwami bwe, alors Jésus va revenir avec les saints. hanyuma Yesu azagarukana n'abera, Il va retrouver sur la scène mondiale, azamusanga ku isi ahari gukorera, adoré comme Dieu, ari kuramwa nk'Imana, et sa présence va le terrasser. hanyuma ukubaho kwa Kristo kuzamukuraho, Alors il va être pris, azafatwa mpiri, jeté dans le feu éternel, ajugunywe mu muriro w'iteka ryose, avec un autre qui sera son acolyte, qui va diriger l'Occident d'aujourd'hui dans les jours à venir, n'undi bazaba qui bafatanyije, sera un homme politico-religieux, l'Occident. Quand on parle de l'Occident, on parle d'Europe et de l'Amérique du Nord, États-Unis et Canada. uwo azaba ari umutware cyangwa uyoboye uburengerazuba, iyo Ça bavuga sera un chef uburengerazuba, politico-religieux. n'ubwo azaba ari umutware cyangwa umuntu ukomeye muri politike ariko ari n'umunyedini. Le chef de l'Empire romain restaurait l'Occident, le dernier qui va diriger l'Occident, il va travailler avec cet homme. Uwo rero wa nyuma uzayobora uburengerazuba ari bwo Burayi, Amerika na Canada, uwo ni uzakorana n'uwo mushukanyi, uwo mubisha. Les deux vont être les premiers à inaugurer le feu éternel avant le diable. Abo babiri nibo ba mbere bazinjira mu muriro w'iteka ryose mbere ya Satani ubwe. Satan et ses anges vont les retrouver 1000 ans après. Satani n'abamarayika be Zabasanga. bazabasanga muri uwo muriro imyaka 1000 nyuma. C'est l'homme qui va inaugurer le feu éternel. Ni ukuvuga ko umuntu mu nyama n'amaraso, uwo niwe wa mbere uzajya mu muriro w'iteka ryose. Le diable qui les séduisait les retrouvera 1000 ans après. Satani wabashukaga uwo azabasangayo nyuma. C'est un peu le déroulement de ce qui va se passer bientôt. Ibyo ni ibintu muri make ibintu bigomba kuba vuba. Alors la question est la suivante. Ikibazo rero ni iki? Si nous sommes conscients Niba ibyo tubizi, de cela, ibyo tukabimenya, qu'est-ce qu'il faut faire? ni iki dukwiriye gukora? Alors dans l'évangile au chapitre 18, l'évangile de Luc, verset 1 jusqu'au verset 8. Luka 18, 1, 18 rimwe kugeza ku 8. abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Arababwira ati, hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu. Muri uwo mudugudu harimo umupfakazi, aramusanga aramubwira ati, ndengera ku mwanzi wanjye. Amara iminsi atemera, ariko aho ageze aribwira ati, nubwo ntubaha Imana kandi sinite ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera ngo adahora aza iminsi yose akandushya. Nuko umwami Yesu arabaza ati, ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo, Imana se yo ntizarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro? Mbese yazirangarana? Ndababwira yuko izazirengera vuba. Ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Amen. Je vous le dis, il leur fera promptement justice. Il va exaucer les saints promptement. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Ndababwira yuko izazirengera vuba. Ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Ça c'est une question dans ta Bible. Icyo ni ikibazo kiri muri Bibiliya yawe. Bwana Yesu hakuleta jibu, amewacha swali. Yesu ntabwo yasize igisubizo, yasize ikibazo. Abo intore ze avuga ni bande? Who are those he has chosen? Ni wowe nanjye intore ze. You and me are the chosen ones. Intore z'Imana n'abakiranutsi bayo. The chosen of God are his righteous, Zayitakambira ijoro n'amanywa. who pray him day and night. Ari intore z'uno munsi, The Elites of today ndetse n'intore zo muri kiriya gihe cy'uwo mugome. and the Elites of the times to come of that wicked man. Nyuma y'uwo mugome ari abantu bazakizwa, ariko ntabwo ari aba barokore bakinisha agakiza. Ni abantu batigeze bahabwa amahirwe kumva ubutumwa bwiza, hanyuma icyo gihe Imana izakingura umutima, banze gupfukamira wa mugome, bemere no gucigwa amazosi aho gupfukamira umugome. After that wicked man, there are certain people who shall be saved because the Lord has seen them that they didn't attain, the gospel didn't reach them, but they were eager to know, and the Lord will open their Muri hearts. Isirayeli hazaba 144,000 bitazapfukamira uriya mugome.
In Israel, there will be 144,000 who are not bowing before that wicked no mu man. mahanga hari abantu batagira ubuntu n'Imana, imbabazi n'Imana, n'ubwo ubuntu buzaba butakihari kuko batigeze bumva ubutumwa. Imana izagira imbabazi kugira ngo ntibemere gupfukamira wa mugome. Even in the nations or Gentiles, there are some who are going to be gracious before God because they didn't hear the gospel. Ariko abantu bateye umugongo ubuntu bw'Imana, But those who turned against the grace of God, barumvise ubutumwa ariko ntacyo babukoreye, they heard the gospel and then they didn't do anything about it. bajyaga mu matorero ariko ntibahinduke, They were attending the church services but without changing. batigeze baha agaciro ijambo ry'Imana bumvaga They have never valued the word of God they have been hearing cyangwa basomaga, or they have been reading. abo bazacirwaho iteka. Those ones are going to be condemned and for sure. None Yesu aratubaza, And Jesus is asking us, igihe nzagarukira nzasanga ukwizera mu isi? the time I will be back, am I finding faith in word? Kandi icyo nicyo kibazo Yesu akubaza uyu munsi, And this is the question Jesus is asking you ko ndi today. hafi kugaruka uracyafite kwizera? See, I'm about to come. Are you still with faith? Ko ndi hafi kugaruka uhagaze mu kwizera? See, I am about to come back. Are you standing in faith? Abantu benshi bafite ukwizera ko mu bwenge n'amagambo gusa. Many people are having the faith of just knowledge and words. Yakobo aravuga ngo kwizera kudafite ibikorwa kwarapfuye. James says faith without actions is dead. Harageze yuko kwizera kw'Imana muri twe gutangira kubyara imirimo. Time has come when the faith of God in us start to produce works. Harageze ko tuva mu kwizera kw'amagambo n'ibitekerezo tugatangira kubyaza imirimo y'Imana ukwizera dufite muri Kristo Yesu. Time has come to leave the faith of words and just thoughts and start to produce the works of the Lord with the faith. Abraham a cru et il a agi. Abraham has believed and has acted. Abraham yarizeye kandi arakora. Abraham has believed and has acted. Imana yamusabye umwana we w'ikinege The Lord asked him his begotten son, Isaka, Isaac, yaramutanze and he gave it him out kuko yizere ko Imana ifite ubushobozi bwo kumuzura. because he believed God has the capacity to raise him back. Imani pasipo matendo imekufa. Ukwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Bwana Yesu anasema wakati mwana wa Adamu atarudi ataikuta imani ipo. Umwami Yesu atubajije ikibazo ngo umwana w'umuntu nagaruka azasanga ukwizera kugihari. Hiyo ni swali ambayo Bwana Yesu ameacha ulimwenguni. Iki ni kibazo umwami yasize hano mu isi. Na ujue ya kwamba kuna imani tofauti. Kandi umenye neza ko hari ukwizera gutandukanye. Kuna imani ya kweli na imani sio ya kweli. Hari ukwizera kukuri n'ukwizera kutari kukuri. Kuna imani ya kimafikira tu. Hari ukwizera ko mu bitekerezo gusa. Hiyo si imani mbele za Mungu. Uko nabwo ari ukwizera mbere y'Imana. Kuna imani ya maneno matupu. Hari ukwizera ko magambo masa. Hiyo haina kazi mbele za Mungu. Nta murimo nta bubasha gufite imbere y'Imana. Imani ya kweli, imani iliyo kamili. Ukwizera kukuri n'ukwizera guhamye. Imani ya uhai. N'ukwizera kubuzima. Ni imani ambayo katika Bwana inazaa matunda. N'ukwizera kubyara imbuto imbere mu mwami. Imani ya kweli ina nguvu ya kuzaa matendo ya Mungu. Ukwizera kukuri gufite ububasha bwo kubyara imbuto. Imani ya kweli inaleta kazi za Mungu. Ukwizera kukuri kuzana imirimo y'Imana. Imani ya kweli inamudhihirisha Mungu aliye hai. Ukwizera kukuri kugaragaza Imana nzima. Imani ya kweli inafunga kinywa cha shetani. Ukwizera kukuri kufunga kanwa ka Satani. Sasa huyu ni wakati wa imani iliyo ya kweli. Ikireo ni igihe cy'uko kwizera kukuri. C'est le moment de la véritable foi. Ukunu ni igihe cy'ukwizera kukuri. Ni wakati wa imani isiyo ya dini. Ukunu igihe cy'ukwizera kutaruka idini. Ni wakati wa imani isiyo kuwa ya katika akili. Igihe cy'ukwizera kutaruka mu mutwe. Ni wakati wa imani inayokuwa na ufunuo. Igihe cy'ukwizera gufite guhishurirwa. Ni wakati wa imani itendayo kazi ndani ya roho isiyokuwa na hatia. Igihe cy'ukwizera gukora imirimo mu mitima idafite ibyaha. Ni wakati wa imani inayotenda katika dhamiri ambayo Mungu anakubali. Igihe cy'ukwizera gukora imirimo mu mutima nama Imana yishimira. Imani ya Mungu inatenda kazi katika dhamiri iliyo safi. Ukwizera kukuri kw'Imana gukora imirimo mu mutima nama utunganye. Hayo ndiyo Paulo mwandikia Timotheo. Ibi nibyo Paulo yandikiye Timotheo. Sasa Beteli Mungu ametupa opportunity, ametupa baraka ya kusimama wakati kama huyu na kutangaza kweli ya Mungu. None Beteli Imana yatuhaye umugisha wo guhagarara mu gihe nk'iki kugira ngo twamamaze ukuri kw'Imana. Wewe na mimi tushikane mikono. Nawe dufatane urunana. Bega
aliyeshinda kifo na mauti. niwe wanesheje urupfu n'ikuzimu. Yeye ndiye anabadilisha maisha ya wanadamu. niwe uhindura ubuzima bw'abana b'abantu. Ni wakati wa kusimama sasa. iki ni igihe rero cyo guhaguruka. Ni wakati wa kuamka toka usingizi wa ni kiroho. igihe cyo gukanguka tukava mu bitotsi byo mu mwuka. Acha imani yako leo ianze sasa kutetea Bwana. reka ukwizera kutangire kuvugira umwami. kwizera kwawe kutangire kuvugira umwami. Acha ulimi wako ufunguke kwa maneno ya imani. reka ururimi rwawe rutangire kuvuga amagambo yo kwizera. Acha ulimi wako aanze kunena mambo makuu ya Mungu. reka ururimi rwawe rutangire kuvuga ibikomeye by'Imana. Acha imani yako ipande na kumimina maneno ya imani ambayo yanamtukuza Mungu wa reka Mungu yote. kwizera kwawe kuzamuke kutangire kuvuga amagambo akomeye Imana. Usiangalie yale unayo au usiyokuwa nayo. nturebe ibyo ufite cyangwa udafite. Usijali. ntubyiteho. Una hiki au una hiki. ntiwite ku ufite iki cyangwa utagifite. Muna yoyote katika kwa Bwana Yesu Kristo. tufite byose muri Kristo. Hallelujah. Una kila jambo katika Bwana Yesu. ufite byose bikenewe muri Kristo Yesu. Huyu ni wakati wa kujiona kuwa ni tajiri katika Bwana. iki ni igihe cyo kumenya kuri umutunzi mu mwami. Huyu ni wakati wa kumsifia Bwana Yesu. iki ni igihe cyo kwirata umwami Yesu. Huyu ni wakati wa kujitapa ya kuwa una Mungu. iki ni igihe cyo kwirata kufite Imana nzima. Huyu ni wakati wa kujitapa ya kuwa umemjua mwenyewe aliyekufa akafufuka. iki ni igihe cyo kwirata kuwa umenye nyir'ubwite uwapfuye akazuka. Tuna ujumbe juu ya mataifa yote. dufite ubutumwa bw'amahanga yose. Shetani asifunge vinywa vyetu. Satani ntafunge akanwa kacu. Tuna ujumbe wa kuokoa wanadamu. dufite ubutumwa bushobora gukiza abantu. Tuna ujumbe wa kuokoa wanadamu. dufite ubutumwa bwo gukiza abantu. Acha imani yako ianze kusema sasa. reka ukwizera kwawe gutangire kuvuga rero. Acha imani yako ianze kukiri sasa. reka ukwizera kwawe gutangire kwature rero. Acha imani yako ikiri mambo makubwa. reka ukwizera kwawe kwature ibikomeye